Iriya matora niyo yabahuruje mwese magana atandatu nibyo yishyuzwa n'uwanyishyuza ukomeza bayamusonera ahubwo icyo kigarasha yaratangaje cyamuhaye miliyoni 30 akazanga akaba ari mwarasaba Perezida Paul Kagame kazishyura niba ari cyomoro niba ari anje Kagame niba ari umwuzukuru wa Perezida Paul Kagame ntago tubizi u Rwanda rukene rufite abaturage bakeneye amazi haraho amazi ataragera haraho umuriro utaragera haraho imihanda itarakorwa hari n'abakecuru n'abasaza bari mu za bukuru bakereye gufashwa ntago wari kubitandukanya n'ibirori by'umuntu ukomeye nubwo ntacyo kunywa habe n'amazi y'umugezi yahagaragaye kuko byitabiriwe n'abantu batari harimo ubuyobozi bw'umurenge wa Kinyinya ndetse n'ubuyobozi bw'aka kagari n'abayobozi mu nzego z'ibanze abaturage baturutse imihanda yose ndetse n'abanyamakuru baje gushengerera ku isaha 4:25 nibwo Apôtre Mutabazi ari kumwe n'umunyamategeko we babashije kuhasesekara Mutabazi abanza gusuhuza uwamukodeshaga agikubita amaso itangazamakuru niko guhita kimirana Celeste wari waramukodesheje iyi nzu yamusabye gukingura ino nyubako hatabanje kwicwa urugi mu ijwi rye amusubiza ati aha ni naho yahise apfumyamo akizwa n'amaguru yajyaga yita Apôtre kuko oya ntabwo mwemera nka Apôtre kandi bitangaza ejo yakoresheje press conference mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Kagugu avuga yuko ideni rya Kinyinya ngo arizi ariko ikibazo giye mfite ni kimwe yasabye nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko yamwishyura ubudeni afite avuga ko hari umuntu w'ikigarasha wo hanze mu bihugu byo hanze wamwemereye kumwishyura miliyoni 30 akaba yakishyura ubudeni afite ngo akaba yanze kwakira ayo mafaranga bityo akaba asaba nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko yamwishyurira iryo deni anatangaza kumugaragara ari dekarara aravuga ati giye ubundi umunyepolitike mujye mumfata nk'umunyepolitike utarwanya leta niko numvise yabivuze ariko noneho umunyepolitike bwe nkavuga ngo ni gutagaragaza ko niba akunda leta akaba ari umunyepolitike utarwanya leta tuzi imitwe ya politike yishyize hamwe n'umuryango RPF Inkotanyi irahari turayizi yewe ifite n'abayobozi bamwe na bamwe batandukanye mu nzego bwite za leta yavuze ngo ari muri bace bakunda Perezida wa Repubulika aha niho hantu dushobora kwibaza wambariza n'umwavoka wiwe kuko genda baza nk'umuturage gese ndi umunyepolitike ndi pastoro nkaba n'umuturage ariko ufitanye ubufatanye n'abaturage hagataho wambariza metero ndamubona ari hano ni gute iyo umuntu avuga ngo ndi umwe mu bakunda ngo nyakwa Perezida rika ndi muri bace bagukunda Perezida yatowe n'abantu 99 nibice kwijana none muri bace ni bangahe umbarize metere niba ari metere wa Mutabazi koko bace bakunda Perezida ni bangahe benshi bamukunda bamukundaga bakabatakibukunda ni bandi icyo kintu ni kimwe rero icya kabiri metere twumvise yavuze ngo piave mu mezi 9 uyu munsi wa none ugiye gusaba umwenda muri banki hari cyo bita interest bashyiraho inyungu mu mezi 9 Mutabazi atishyura iyo nzu yagize ubushobozi bwishyura metere Joseph abura ubushobozi bwishyura 633 by'amezi 9 so ibyo bintu rero mu bidu metere wa miliyoni 2 no kuba yakishyura 633 by'amezi 9 ese uyu mu metere koko ni metere wiyaminiya cyangwa ni metere nawe uzamburwa nkuko umuturage yambuwe ku nzu yiwe icyo kintu rero ubaza ukitubarize metere niba yarishyuwe mbere cyangwa se ni gute wakishyura metere utarishyura umuturage icya kabiri ni gute Mutabazi avuze ko ari umunyepolitike umunyepolitike ushobora kwambura abaturage uwo munyepolitike aba ari umunyepolitike wo mu kiye gihugu umunyepolitike uvuga ko yemera Perezida Paul Kagame agashyira na pink mu mutwe pak Paul Kagame akaba ari umwambuzi ari bihemu iyo bihemu iba hehe uwo muntu ujya kuba bihemu ntabwo tubyumva neza. Rero ahubwo inzego z'umutekano zitangira ziturebere muri telefone ya Mutabazi, icyo kigarasha yaratangaje cyamuhaye miliyoni 30 akazanga, akaba ari arasaba Perezida Paul Kagame kazishyura. Niba ari cyomoro, niba ari Anje Kagame, niba ari umwuzukuru wa Perezida Paul Kagame, ntabwo tubizi. U Rwanda rufite abaturage bakeneye amazi, haraho amazi ataragera, haraho umuriro utaragera, haraho imihanda itarakorwa, hari n'abakecuru n'abasaza bari mu zabukuru bakeneye gufashwa. Inzego bwite za leta zirimo zirarwana n'ibibazo byinshi. Rero iyo Mutabazi hari abantu bafite ibibazo, abana bababuze uko babajyana ku ishuri babakene, abo bose bakeneye gufashwa. Umuntu ugenda muri benzi wishyura miliyoni 2 umwavoka akambura umuturage ku nzu y'ibihumbi 70, uwo ndahiro Valesi Papirero navuga byinshi. Reka ndekera aha adushimira ubuyobozi bwacu bw'u Rwanda. Nakurekura haraho wavuze uti nge sinemera karapote. Oya ntabwo ari. Ubuse wowe ndabyemera gute? Ndashingira ko yarakoze press conference. Yavuze yuko yitwa Mutabazi nk'umunyepolitiki. Yarabivuze kuri 3D TV, abivuga The Choice, abivuga ku Rugendo TV n'ibindi byakuru bitandukanye. Rero urumva ntabwo arapotere, cyakoze ndashima Imana ko yiyambuye umwambaro yitwikiraga wo kwiba abantu, kwesikoruka abantu. Ibyo ngibyo rero kugeza uyu munsi yewe nuko bivuga nk'umuturage, kandi umutungo w'umuntu ntavogerwa. Ntabwo rero metere yafatisha umuturage kudakingurirwa inzu yiwe ngo mpiave ngo biki byose. Ibyo umuturage nahabwa inzu yiwe, process zindi zikurikire. Metere afa kuba yabonetse, metere niba yemeza yuko umuntu yakamburwa, nabyo turamenya niba ari metere ububuranira abanyarwanda. Ariko sinibaza umuntu wakishyura miliyoni 2 akambura 633. Murakoze cyane. Ibi byatumye tuvugana n'umunyamategeko wa Mutabazi, mwijwi rye atubwira icyo yiteguye gukora kuri kino kibazo. Turabashimiye. Nitwa Metre Joseph Twagirayezu. Nkuko warubitangiye bivuga, ndo umunyamategeko mu rugaga rw'abavoka mu Rwanda, nkanonganira abantu cyangwa n'abahagararira. Ku kibazo cya Apôtre Mutabazi warumbajije, nkuko yakingejejeho nk'umunyamategeko we kandi wabimwemereye, dufitanye amasezerano, nemeye kuzakomeza kujya mufasha ibibazo bimwe. Ikibazo rero cy'inzuye n'umugabo hano Celestin aho yaracumbitse, nyuma yo kukigezwaho n'umunyamabanga nshingwabikorwa mu izina ryo mpagarariye, nasabye ko uyu munsi saa 3 naboneka tukaza tukakiganiraho, ndetse kikareba n'inzira cyakemurwa. Kuko hano ntari impazi, nagomba kubwira nyirubwite akangezaho ikibazo kiri nkuko n'umunyamabanga nshingwabikorwa yari yabinsabye. Mpaje rero nambanje kumusanga kwa muganga, ku muganga w'amenyo, ndamutegereza yakindira rendezvous, araza aranyereka ambwira ko agera hano ahita asubirayo, ko ibindi byose byabazwa umunyamategeko. Nk'inshingano rero n'akazi twahawe tugomba gukora ibyo. Icyo rero yifuje nuko tugomba kuganira ikibazo muri rusange, tukareba uburyo cyakemurwa n'umuturage yakingurirwa. Ariko nkuko ntajya mbica ku ruhande nk'umunyamategeko, warifuza ko inzu ye yafungurwa hatari itangazamakuru. Ariko ibijyanye no kwishyura tukaba twabijyanamo amasezerano, n'igihe cyo kwishyura tukagihana, ejo bagakingura inzu. Nicyo nabivuga muri make, kereka hari ikintu ushaka gusobanukirwa. Murakoze. Impamvu k'ibintu byagiye mu itangazamakuru, impamvu yo ko gwitaga habaye ikingurwa umusaza tugakora follow up kinzu kinguwe, imbogamizi birimo nizi. Imbogamizi irimo itegeko nshinga rivuga ko umuntu ari umunyagitinyiro kandi n'umunyacyubahiro. Icyo bivuze rero ntago nk'umuntu urugo cyangwa umuntu gushyira ubuzima bwe ku gasozi. Nk'urugero hari ibiba biri mu nzu, twenda tw'imbere, tundi twibanga umuntu atazi, nta mpamvu kugira ngo dukamerwe. Ubwo rero nkumva ko ari byo wenda nkawe ku giti cye cyangwa n'uburenganzira bwa ashaka ko budahungabanywa, yifuza ko byakorwa agafungura inzu. Ariko inyandiko zo zigakorwa duhari, no kwishyura tukemerana ku buryo bwo kwishyurwa, noneho tukareba ku buryo yakingurirwa ku mugaragaro. Noneho bitaba nyuma y'ibyo twemeje nk'umunyamategeko, itegeko rigakurikizwa. Nicyo cyifuzo cye kandi ko nanjye mushyigikiyemo. Mu kiganiro yageranye na bamwe mu banyamakuru, yavuze ko icyo yifuza ari uko yatabarwa na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kuko arimo amadeni asaga miliyoni 30 n'ayahana arimo. Aya mafaranga yabazishyurwa ari uko Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yagize icyo amuha nk'uko yamusabye, cyangwa hari ahandi hazava ubushobozi? Icyo ngicyo ntabwo kiriho umunyamategeko, ngira ngo icyo navuga nuko ibijyanye hano n'ibyo turi buganire na nyirinzu n'igihe cyo kwishyura duhana bigashyirwa mu nyandiko nibyo dusaba ko bizashyirwamo mu gihe twumvikanye ku mpande zombi. Ibindi byo ni byo ku ruhande rwe cyangwa yavuze mu itangazamakuru ntazi, ariko kuri kiyo yose Celestin we numva ari ubwo buryo cyakemurwamo duhanye igihe cyo kwishyurana cyemeranyijeho n'inzego z'ibanze nkuko ziba zihari turebera twese nk'abaturage. Noneho iyo bidakunze umwenda ngira ngo ejo yagumye kubivuga cyane, umwenda ntufungirwa ahubwo uraregerwa, umuntu akagaragaza ubwishyu tugafatira n'imitungo imwe yindi yaba afite. Ariko kuri iki kibazo cyo ndumva atariho bizagera kuko naje hano kugira ngo umuturage nyirinzi arenganurwe no kugira ngo ahabwe ibye ndetse ajye n'uburenganzira ku mutungo usesuye, ko nawe niko itegeko nshinga rimwemera ko umuntu agomba kugira uburenganzira ku mutungo we busesuye. Yavuze ati ikibazo cyanjye kuba cyaragiye mu itangazamakuru byatumye nshaka umwavoka wa miliyoni ebyiri mu gihe ayo akaba yishyurana ari amafaranga 490,000. Ahangaha nyirinzi ubwo araza kuba biteye utwatsi akavuga ati ngi cyanjye nuko nakabaye nishyurwa amafaranga yanjye, biraza kugenda bite? Ibyo ni by'amasezerano, ntabwo amasezerano ari ku rubanza rumwe cyangwa urunguru gusa agize. Nkuko yabyivugiye afite ibibazo byinshi cyane, hari n'amasezerano na mbere yuko ajya muri media hari ibyo ntegura kugira bidatuma byamugusha mu mutego. Nibyo dufitanye mu masezerano ahoraho angana n'umwaka cyangwa ushobora kurenga bitewe n'ibyo dukorana. Bivuze rero ibya nyirinzu hano byo mu byo yishyuzamo no ku kwezi, uku kwezi kuri mona preyavi muri ya mezi ukwezi kwa 9 kurimo. Mu byo turi bwumvikane n'ubuyobozi ukabikemura n'abaturage n'icyo babereyeho hano, ntago hano mvuga nk'umunyamategeko, mvuga nk'umuturage uhagarariye undi. Noneho inzego z'ibanze zigafata umwanzuro nizemeza yuko agomba kwishyura bitarenze icyumweru, umunsi umwe, ukwezi cyangwa igihe runaka. Ibyo nibyo tugenderaho kuko Mutabazi yari yamaze gukura make karenye ndetse n'imfunguzo yongeye kuzijyana. Ibi nibyo byatumye urugi hifashishwa inyundo bararwica. N'umuyobozi abidufashemo mu byari byanze nuko asiga urufunguzo nuko yifuza ko hatagira ukamera ubuzima bwe bwite yararimo yuko bigoranye. Rero twifuza ko ubu ngubu ngiye kwinjiramo n'ubuyobozi turebe ko nta kintu ngira ngo umunyamabanga yabivuze ko atazacuruja adahari kugira ngo atavuga ko hari harimo miliyoni akayibishyuza, kandi yabuze na 420 twemera wishyuye. None nkavuga ngo ubu ngubu ngewe niyo yaza akavuga ko yari irimo yampaye uburenganzira nanjye tuzabiburana. Icyo tugiye kurana n'itujyanye n'ubuyobozi ngo ture ko nta kintu cye ubuyobozi bamutwariye nk'umuntu hari ko nta kintu abuze. Noneho ibijyanye n'icyo yindi yifuje kandi nanjye wakwifuza n'umuntu wese nuko ibijyanye no kuryama uko yogeraga biba privé yiwe. Ariko ubuzima bwite bwa murambwe ko umuntu ari umunyagitinyiro ntabwo use kudarafatira umuntu nambaye ubusa ngo kwiserire yishwe. Ibyo ntakibazo kwiserire yishwe, yiserire ko yishwe kandi hari urufunguzo. Iyi serire iraza kugurwa nandi, iragurwa na Celestin, muraza kuyigura tugiye kubikora mu nyandiko ibara mu byo agomba kwishyura. Urakoze cyane, reka duhe rugari ubuyobozi na metero reka tubirebe ubuyobozi. Celestin oya mwinjire nta kibazo. Muramubona umusaza nubwo mu buryo bw'ibanga rikomeye aya mashusho twaje kuyafata aho ino nzu hagaragayemo matora bigaragara ko ishaje yegetse ku rukuta na radio ya ampli yumvaga n'imyenda irimo amakote menshi n'amashati n'imiguru 5 y'inkweto nibasimwe. Nyuma yo kubarura ibyari biri muri iyi nzu byaje gupakirwa mu modoka y'umunyamategeko wa Mutabazi, aho twaganiriye na Celestin wari warakodesheje Mutabazi mu ijwi rye ashimira itangazamakuru ryabashije gushyira habona akarengane yakorewe na Apôtre Mutabazi. Agira ngo mbere yuko tugira icyo tuvuga dushimire uhagarariye Mutabazi by'amategeko kuko yadufashije kugira ngo umuturage asubizwe umutungo we. Umutungo ugizwe n'inzu wari umaze igihe kinini ubamo Mutabazi ka Maurice. Ubu rero bwana Mukeshimana Seresa akaba hawe inzu ye. Tukaba twishimira mu by'ukuri icyemezo gifashwe n'ubwo cyafashwe gitinze, kuko inzu amezi 7, 8, 9 ni gihe kinini umuntu atayibyaza umusaruro, kandi yakabaye imufasha gukemura ibibazo bye, ko abaturage bo mu mujyi wa Kigali batunzwe n'imitungo yabo, cyane cyane imitungo igizwe n'inzu. Turagira ngo rero tushimire uko ikibazo gishoje kandi gishoje neza. Wasabye ko inzu isubizwa akaba yishubijwe, nubwo ubwishyu agomba guhabwa nabwo bugomba gushakwa akishyurwa. Ikiriho rero nuko nko twabibonye inzu yakodeshwaga 6,000 mu kwezi. Ubwo iyo dukubye n'amezi mwumva ubwo n'amafaranga agera hafi ku 420,000. Uhagarariye rero Mutabazi mu mategeko akaba yemeye yuko ukwezi kwa 11 azamwishyura igice, hanyuma andasigaye naye akayishyura bitarenze ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 12. Banyir'inzu baragirwa iyihe nama mu rwego rwo kwirinda ibibazo nk'ibi ngibi? Nagira ngo rwose icyo ni ikibazo cyiza, kandi twifuza ko nk'abantu mwaje mufite kumenyekanisha amakuru. Icya mbere nuko banyir'amazu mbere yuko umuntu atanga inzu abanza kujya agira amasezerano n'uwo agiye gukodesha. Icyo ni kimwe. Cya kabiri nuko nanone dusaba abakodesha, ko nabo ni benshi muri uyu mujyi uko abatunze amazu yabo ni bake cyane, nabo turabasaba kujya bubahiriza amasezerano, ibikuye mu masezerano y'ubukode. Hanyuma hagira icyo abantu batumvikanaho bakakiganira mu buryo mu bwumvikane, kuruta uko bahuruza inzego nk'uko ahantu hakajya mu nkiko, abantu bakajya mu manza bitari ngombwa. Kandi uko bigaragara mu bibazo byinshi dukunze kwakira, n'abantu bakunze guhemukira abanyir'amazu bakanga kubavira mu mazu, kandi bazi ko ari cyo kibatunze muri uyu mujyi. Nabo nta rindi ishoramari baba barakoze. Ishoramari ryo kuba umuntu yarubatse inzu kugira ngo ayikodeshe ntago byaba ari byo rero kugira ngo umuntu bayaragwaha inzu ye ngo yikodeshe hanyuma nguveho umwambura cyangwa se uwanga kumwishyura, kandi biri mu masezerano mwagiranye. Umunyamategeko wa Apôtre Mutabazi twongeye kuganira nawe atubwira ko batanyuzwe n'iki cyemezo cyo kwica urugi bakarwinjiramo bagasohora ibi bintu, ngo kuko icyifuzo cya Mutabazi cyari giteye gitya. Nkuko twatangiranye kuva hano n'ubuyobozi, imitungo yaririmo twayiboneye hamwe twese nk'abayobozi, turafatikanya, turayibara, turabyandika, kandi nk'abantu bari bahari twemenyere ko ibirimo ari byo dusanzemo, tukumva rero ibirimo ari byo twasanze kandi ari byo byari birimo. Kuvuga rero ko ari byo yari yambwiye, ntabwo ko yari yambwiye ko we yifuzaga ko bazafungura nyuma tugakorana amasezerano, ariko ko nababwiye na mbere umuturage ku isonga. Umunyamabanga nshingwabikorwa nyuma yo kumva impande zombi yifuje ko ikibazo kirara gikemutse. Mu gukemurwa rero twemera ko bagomba gukingura hishwe urugi, mwari muhari, tujyamo twandukura ibintu birimo byose ubu ndabibonye. Mu izina ry'umpagarariye rero nkumva ikibazo gikemutse kandi neza. Yuko uwo twari dufitiye inzu turayimushyikirije imbere y'ubuyobozi ku neza, umwenda tugiye kureba uburyo tumwishyura nk'uko twabyemenyejweho mu byiciro 2. Murakoze. Aha ngaha turagira ngo turebe kuba ingufu habanje kwicwa urugi. Mutabazi yageze aha arigendera n'urufunguzo. Ibi ntitwabyita nko guhimana nkana iyi serije bwo yishwe iraza kuryozwa nde? Nuko wenda bitabayemo ko muri ano masezerano twagiranye twemenyejwe ko iyi serire tugomba kwishyura. Ubwo ni kuvangiye Mutabazi agomba kwishyura, ni igihombo agomba kwirengera kuko atatanze urufunguzo ku neza, kandi nk'umuyobozi mpora mbivuga umuyobozi agomba kugandukira ubuyobozi. Igihe rero umuyobozi amusabye ko aduha urufunguzo akabyanga, ngiye mu izina rye no mu mwanya we nasabye ko rwicwa tukazanayishyura. BTN TV mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo, Ndindahiro Valence Papi. Uriya matera koko muri 6,600. Umwana asubiye ku ishuri. Kugira umwana ku ishuri. Iriya matora? Iriya nta matera iri munsi y'umuntu. Oya. Iriya matora niyo yabahuruje mwese 600 nibyo yishyuza. Mu wanyishyuza ukomeza.